Kenshi abantu bandikira amateka yabo, hari abandikira amateka ku rugamba, hari abandikira amateka muri siyansi, hari abandikira amateka mu muziki, muri sinema cyangwa muri siporo, ariko hari abantu bake cyane bahisemo kuyandikira ku gasongero k'inyubako zirebana n'ibicu. Tekereza uhagaze ku burebure burenga metero 400 uvuye hasi, umuyaga uhuha ufite imbaraga, imodoka hasi zisa n'uduce duto tw'umusenyi, abantu bakaba batakigaragara n'amaso. Intambwe imwe yonyine ishobora gutuma upfa n'umurambo wawe ntugaragare. Aho niho Ivan Artemovich Kuznetsov na Angela Nicolau bahisemo kwandikira urukundo rwabo. Si abakerarugendo basanzwe, si abashakashatsi, yewe si n'abubatsi. Ni abantu babaye ibyamamare ku isi kubera impano idasanzwe yo kuzamuka ku nyubako ndende cyane nta bwirinzi busanzwe, bagafata amafoto n'amashusho atuma amamiliyoni y'abantu bacika ururondogoro. Mu mpeshyi y'umwaka wa 2026, isi yongeye kubavuga nyuma y'uko bazamutse ku munara wa Empire State Building in New York. Aho hejuru hagati y'ibicu, Ivan yapfukamye asaba Angela kuzamubera umugore. Mu masegonda make, urwo rukundo rwahindutse inkuru yavuzwe ku migabane yose y'isi. Ariko iyo nkuru ntiyatangiye kuri Empire State Building, yatangiye mu myaka myinshi ishize, igihe abantu babiri bakundaga kureba aho abandi batinyaga no gukandagira. Yubakiye ku nzozi, ku butwari, ku byago, ku gukundana no guhora bashaka kurenga imbibi z'ibishoboka. Muri iyi documentaire tugiye gukurikira ubuzima bwa Ivan na Angela kuva bakiri bato, uko bahuye, uko urukundo rwabo rwakuze, uko bahindutse bamwe mu bantu bazwi cyane ku isi mu mwuga uzwi nka rooftoping, kugeza ku munsi umwe wahinduye amateka yabo, umunsi bahisemo gusezeranira hagati y'ikirere n'isi, ku gasongero kamwe mu nyubako zizwi cyane ku isi. Jye ndi Shema Sangwa Prince, ni igihe mugiye kubana muri iki kiganiro. Bahaye ikaze. Angela Nicolau yavukiye mu Burusiya. Akiri muto yakuriye mu muryango w'abahanzi, ibintu byatumye akunda gufata amafoto no kureba isi mu buryo butandukanye n'ubwo abantu benshi bayirebamo. Mu gihe benshi bashakaga ahantu hizewe ho gufatira amafoto, Angela yatangiye kuyafatira ku mutwe w'inyubako ndende cyane. Ku ruhande rwa Ivan Kuznetsov, nawe yavukiye mu Burusiya. Nyuma yaje kwamamara ku mbuga nkoranyambaga akoresha izina rya Ivan Berkus. Kimwe na Angela, yatangiye gukunda kuzamuka ku nyubako ndende cyane nta mugozi cyangwa ibindi bikoresho bimurinda kugwa. Mu myaka yakurikiyeho, buri wese yari amaze kubaka izina rye ku mbuga nkoranyambaga, ariko amaherezo inzira zabo zarahuye. Igihe bahuraga, ntabwo bari bahujwe n'akazi gasanzwe cyangwa ishuri, bahujwe n'uburebure bw'inyubako ndende bari bahagazeho, bahujwe no kureba hasi bakabona isi isa n'ikarita. Buhoro buhoro ubushuti bwabo bwahindutse urukundo. Nyuma yo gukundana, batangiye gukora ingendo zidasanzwe bazamuka ku nyubako zimwe mu ndende ku isi. Intego yabo ntiyari amafaranga gusa cyangwa gukurikirwa ku mbuga nkoranyambaga. Bavugaga ko iyo bageze hejuru cyane bumvaga bafite umudendezo udasanzwe, nk'aho isi yose iba isigaye hasi. Mu rugendo rwabo bakoze ibikorwa byinshi byatumye isi bamenya. Bageze ku minara miremire mu Burusiya, mu Bushinwa, muri Hong Kong no mu bindi bihugu bitandukanye. Kimwe mu bikorwa byabagize ibyamamare cyane ni ukuzamuka kuri Merdeka 118 muri Malaysia, imwe mu nyubako ndende kurusha izindi ku isi. Kugira ngo babigereho, bivuga ko bamaze amasaha menshi bihishe imbere y'inyubako itararangira mbere yo kuyizamuka. Iyo nkuru niyo yabaye imwe mu nkingi z'ingenzi za filime mbarankuru ya Netflix yiswe Skywalkers: A Love Story. Iyi documentaire yakurikiranye imyaka myinshi y'ubuzima bwabo. Ntabwo yagaragaje gusa abantu bazamuka ku nyubako, ahubwo yagaragaje uburyo urukundo rwabo rwageragezwaga buri munsi, kubera ko iyo umuntu ari kuri metero 100 hejuru y'ubutaka, ikosa rito gusa ashobora gukora hejuru iyo rishobora gutuma abura ubuzima bwe burundu, rishobora gutuma uwo munsi we uba uwa nyuma. Angela ubwe yavuze ko urukundo rusa n'uburebure. Yavuze ko ubwoba budashira, ko icyo wiga gusa ari uguhangana nabwo. Ayo magambo niyo agaruka inshuro nyinshi y'abantu bavuga amateka yabo. Nyuma y'uko iyo documentaire yasohotse, abantu benshi batekerezaga ko bazatuza, ariko siko byagenze. Mu ntangiriro za Nyakanga 2026, isi yongeye gukanguka ibona amashusho yabo ku gasongero ka Empire State Building. Bari bambaye imyenda y'umukara, nta mugozi ubafashe, nta bikoresho bibarinda kugwa. Bahagaze ku munara wa metero hafi 443 uvuye hasi, bazamura ibendera ryanditseho amagambo asaba amahoro ku isi. Nyuma Ivan arapfukama asaba Angela kuzamubera umugore. Angela arabyemera, bombi barahoberana, barasomana, bafata amafoto y'urwibutso bari hagati y'ibicu. Ariko ibyishimo byabo ntibyatinze. Abapolisi b'umujyi wa New York bahise bazamuka babasanga aho bari. Nyuma yo kumanuka, bombi barafashwe, bashinjwa ibyaha birimo kwinjira ahabujijwe, gushyira ubuzima bwabo n'ubw'abandi mu kaga, n'ibindi byaha bifitanye isano no kwinjira mu nyubako mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Hari ababafashe nk'intwari zifite ubutwari budasanzwe, hari n'abavuze ko. ibyo bakora bishobora gutera abandi, urugero nk'urubyiruko, kubigerageza, bikaba byaviramo bamwe urupfu. Ni impaka zitararangira kugeza n'uyu munsi. Nubwo bimeze bityo, hari ikintu kimwe kidashidikanywaho: Angela Nicolau na Ivan Kuznetsov bahinduye uburyo abantu benshi batekereza ku ifoto, ku rugendo no ku rukundo. Berekanye ko hari abantu badashobora gutandukanya urukundo n'ibyago, ko hari abakunda kubaho ku mupaka uhuza ubuzima n'urupfu. Ariko kandi amateka yabo anatanga isomo rikomeye. Nubwo amashusho yabo atangaje kandi akurura amamiliyoni y'abayareba, ibikorwa byo kuzamuka ku nyubako nta bwirinzi ni ibikorwa biteje ibyago bikomeye cyane kandi binyuranyije n'amategeko ahantu henshi ku isi. Niyo mpamvu ubuyobozi bwa Empire State Building n'inzego z'umutekano bwongeye kwibutsa ko abantu bashaka gusabana, kurushinga cyangwa gusura umunara babikora banyuze mu nzira zemewe kandi zitekanye. Ahari imyaka myinshi izashira, amashusho yabo ashobora kuzibagirana, imbuga nkoranyambaga zishobora guhinduka, ariko ikiruta byose ni inkuru yerekana ko urukundo rushobora gutuma abantu bakora ibintu bitatekerezwaga, nubwo rimwe na rimwe bishobora kubashyira mu kaga cyangwa mu bibazo by'amategeko. Iyi niyo nkuru ya Ivan Artemovich Kuznetsov na Angela Nicolau, abantu babiri bahisemo ko aho abandi babona imperuka, bo bahabona intangiriro y'urukundo rwabo. Amaherezo, amateka ya Ivan Artemovich Kuznetsov na Angela Nicolau si amateka y'inyubako ndende gusa, si amateka y'amafoto akurura amamiliyoni y'abayareba, si n'amateka y'abantu bakunda gushyira ubuzima bwabo mu kaga, ahubwo ni amateka y'abantu babiri bahisemo kubaho ubuzima butandukanye nubwo benshi batekereza ko bushoboka. Buri gasongero bazamutseho kabaye igice cy'inkuru yabo, buri foto bafashe yabaye urwibutso rw'igihe batsindaga ubwoba, buri rugendo bakoze rwabigishije ko intambwe imwe ishobora guhindura ubuzima bwose. Ariko kandi amateka yabo anatwibutsa isomo rikomeye: ubutwari n'ubugoryi rimwe na rimwe bitandukanywa n'umurongo muto cyane. Ibyo bakoze byashimishije abantu benshi, ariko ni ibikorwa biteje ibyago bikomeye kandi bidakwiye kwiganwa. Nta foto, nta mashusho, nta kwamamara bifite agaciro karuta ubuzima bw'umuntu. Uyu munsi amazina yabo akomeje kuvugwa hirya no hino ku isi. Hari ababita intwari, abandi bakabafata nk'abarenze imbibi z'umutekano, ariko icyo bose bahurizaho ni uko Ivan na Angela basize amateka atazibagirana kubera urukundo rwabo. Ahari imyaka izahita, inyubako bazamukaga zizakomeza kugaragara nk'ibimenyetso by'ubuhanga bwa muntu, ariko inkuru yabo izakomeza kwibutsa abantu ko hari abakundanye kugeza ubwo bahisemo guhangana n'uburebure bw'inyubako ndende, umuyaga n'ubwoba kugira ngo bahindikire urukundo rwabo mu kirere. Nk'uko bamwe bandikira amateka yabo ku mpapuro, abandi bakayandika mu bitabo, Ivan Artemovich Kuznetsov na Angela Nicolau bo bahisemo kuyandika hagati y'ibicu. Kandi iyo nkuru, waba ushyigikiye ibyo bakoze cyangwa utabyemera, izakomeza kubaho nk'imwe mu nkuru zidasanzwe z'urukundo, ubutwari n'impaka isi itazibagirwa. Njye yari Shema Zangwa Prince, mwakoze kubana nanjye.